Shalom, shalom. Ndabasuje mwese mu izina ry'umwami Yesu Kristo kuri uyu munsi data duhaye ubuntu n'amahoro bye bibane namwe mwese. Mbega uburyo dukeneye ubuntu bwe umunsi ku wundi. Mbega uburyo dukeneye kumenya ubuntu bwe buri hamwe natwe. Uko urushaho kubumenya niko burushaho kuba igikorwaho. Uko urushaho kumenya niko burushaho kuba igifatika. Hari itandukanirizo hagati yo kumenya icyo twahawe no kuba tutakizi. Duhinduka inzirakarengane kenshi ku bintu byinshi kubera ko nta makuru dufite. Duhabwa umwanya n'icyubahiro na data ku buryo kenshi ari twebwe dushobora gupfusha ubusa ubuntu bw'Imana. Amakuru y'ubutumwa bwiza yizewe akuzaho kugira ngo nagukangurire ukumenya neza iby'ubuntu bw'Imana wagiriwe kandi buhorana nawe kugira ngo we kubaho ujijinganya cyangwa utekereza ko hari icyo ubura utahawe nawe, ahubwo ni ukugufasha kugira ngo umenye ko nta cyo ubura ushobora kubutabizi. Ndagusengeye mu izina rya Yesu Kristo, guhumuka kukubeho, guhumuka kukubeho. Iravuga ngo icyamurikiwe n'umucyo nacyo gihinduka umucyo kugira ngo ahari umurikirwe n'umucyo buri kintu cyose gihinduka umucyo. Yewe ni cy'umwijima cy'uburyo bwose gihinduke umucyo. Mu izina rya Yesu Kristo. Kwitegereza ni ikintu gikomeye. Iyo tutabikoze, iyo tutabimenye, iyo tutitegereje ibihari bisanzwe bihari bishobora kukubera ibidahari kandi bihari. Ndasubiramo ibihari bishobora kuguhindukira nk'ibidahari kubera ko utabibonye. Bakorino ba kabiri igice cya gatanu umurongo wa 17 agira ngo umuntu wese yari muri Kristo aba ari icyaremwe gishya, bya kera biba bishize, dore byose biba bihindutse bishya. Iri jambo dore, itegereze, reba. Icyo kintu cyitwa reba, itegereze, dore, ntabwo ari ikintu cyoroshye. Yesaya yari yarahanuye, Yesu asubiramo ayo magambo Yesaya yavuze, avuga ngo kumva bazumva ariko ntibazasobanukirwa, kureba bazareba ariko ntabwo bazabona. Icyo yavugaga yerekanaga ko mu by'ukuri amaso bazaba yafite aho ariko mu by'ukuri badashobora kubona ibihari. Kuko icyo gihe Yesu yari ari hagati yabo, yaramanutse yaraje, ariko kugendera hagati yabo n'agakiza bazaniye ntabwo bigeze bakabona. Yewe ni nk'uko nawe utabona agakiza ufite kari ku ruhande rwawe. Ubwoba kenshi butaha abantu bukabuzura kubera iki? Kuko batari kubona agakiza k'Uwiteka kari hagati muri bo. Kandi ibi ntabwo byatangiye vuba. Urugendo rw'Abisirayeli bakoze bava muri Egiputa bageze ku nyanja itukura, tubwirwa yuko kuri iyo nyanja itukura bahagaze bageze ubwoba bwo ku rwego rwo hejuru kubera ko bumvishe k'inyuma ingabo za Farawo zibateye. Birumvikana ko badafite icyo gukora, nta n'icyo bazi, bari kugira ubwoba nta kindi uretse icyo ngicyo. Ndi gushaka kugufasha gusobanukirwa ko icyo gihe Imana yababwiye iti oya mwitinya mwihagararire gusa muraza kubona agakiza. Muraza kubona. Akenshi ntabwo tubona kubera ko twagize ubwoba, ntabwo dushobora kubona iby'agakiza gahari kubera ko iyo twahungabanye, iyo twashidikanyije, iyo twagiye tureba ahubwo ibyo tudakwiye kureba ari byo bigaragara, bidutera igishyika ndetse tukumva katubayeho. Ariko yarabwiye ati icya mbere mwihagararire murebe agakiza Uwiteka ari bubaye. So tekereza
turamutse tufite turamutse tubaye gutyo nuko ari kuvuga ngo dushobora guhagarara tukareba agakiza. Guhagarara ukareba agakiza, urumva ibyo bitandukanye no kuba uhagaze aho utazi kubiri bugendo ya. Aravuze ngo umuguhagara ugahitamo kureba agakiza, ukiconcentrating ugahitamo kureba agakiza kakugose gahari kari kumwe nawe. Mbese aho kureba ko byacitse ukareba ko bihindutse kandi bihindutse neza. Binzanye ku gitekerezo gikomeye cyane cyitwa kwibwira. Ijambo kwibwira ni meditation, kwibwira. Iki ni ikintu kidasanzwe, kwibwira. Kwibwira ushobora kwibwira utavuga, utavugisha akanwa ariko kaburimo wibwira. Uburyo bwiza bwo kwibwira burya bidufasha no gutekereza ikintu ariko buryo ubushobora no kukibonesha amaso yawe imbere ukajya ukibona cyabaye. Kibone nka produit fini n'ikintu cyamaze kuba. Burya kwibwira kwiza ni igihe ibitekerezo biri gukora ariko n'amaso agakora, kuko dufite amasense, dufite senses, dufite ibitugize. Ibyo bitugize burya harimo uko kwibwira ndetse hakaba harimo, uretse kwibwira hakaba harimo no kubona ibyo uri kwibwira. Burya icyo wibwira ushatse wakireba. In fact kenshi ukireba nuko ushobora kuba utabyitaho kwitegereza kicyo uri kwibwira ni nako uri kukibona. Ukuri kukibwira burya niko uri kukitegereza, niko uri kukibona, niko uri kukireba. Noneho zikiba uburi kuvuga ngo iyi shusho niyo nshaka kugenderamo mu buzima bwa buri munsi. Iyi shusho y'ibi ndi kwibwira ko ndi kubiha sa naho ndi kubiha ishusho, sa naho ndi kubiha iforuma bigomba kuba bikozwemo. Urumva icyo ubukora urimo wibwira gusa. Iki kintu ndi gushaka kuvuga ngo kigufasha muri uku kuri ko kudore byose babihindutse bishya. Yego. So ushobora gufata umwanya wawe ugahitamo kureba ibintu byabaye bishya. Kandi ibi bintu byabaye bishya ntabwo avuga ngo birebe mu gice kimwe gusa cyangwa bimwe gusa. Aravuze dore byose. Byose ibi ni ibintu binejeje kandi bishimishije, ariko unubasha kubyumva kuko no kutabyumva nyine niko kwa kundi kutabireba kandi bihari. Dore byose biba byabaye bishya. Iki kintu cyitwa ko byose byabaye bishya nubanga ibintu byose birashoboka. Tuvuge ushobora kuba urwaye ukitegereza uri muzima, ugahumiriza amaso ukibona uri muzima, uri mutaraga wese kuva ku musatsi kugera ku mano. Ushobora kubibona gutyo kuko aratubwira ngo dore byose biba byabaye bishya. Noneho ikinyoma cyari gihari cyose, nyamara kandi wenda wa feelingaga wiyumvagamo urumva ukuntu uri umva uburibwe cyangwa wabonaga, kigahita kiyenga kubera iki? Kuko uhisemo kubona byose byabaye bishya, kuko Imana yo itubwira ko byabaye bishya uri kubibona, ariko bishobora kugira ishusho yaho nkaho bitaraba bishya rwose ahubwo bidukomereye. Noneho aravuga ati noneho wowe we kureba ibikomeye, reba byahindutse byabaye bishya. Ibi bishobora kuba umwitozo mwiza nkuko biri tubwira ngo kwitoza k'umubiri kugira umumaro, ariko kwitoza k'umwuka kugira umumaro ubundi, kwitoza k'umubiri kugira umumaro usanzwe urawo, ariko kwitoza k'umwuka kugira uburyo bubiri, kugira umumaro ubu ngubu ukagira n'umumaro no mu gihe kizaza. Muri make aba ari kwereka umumaro wabyo mu buryo buri eternere, mu buryo buhoraho. Icyo ndi gushaka kugushishikariza ni ukwitegereza ibintu byabaye bishya. Iki kintu hari igihe nyine ushobora kuvuga uti se none se ko ntabona byabaye bishya. Rikurebesha yahe maso? Aho nibyaba bimeze nk'uko Yesaya yavuga ngo amaso barayafite ariko ntibarora. Yaravuze ngo itegereze byose biba bibaye bishya. Icya mbere dukwiye kubona ko yabigeze bishya,
noneho twebwe tugatangira kubona dukurikije icyo we yakoze, tureba dukurikije icyo atubwira, tureba dukurikije ijambo rye, tureba dukurikije ibyo yahamije, twebwe twemeranya nawe, nago twemeranya n'ibigaragara n'ibindi byose bitari ibyo we yemeje. Nguko uko ubuzima bwawe bujya ku murongo, komeza utumbere byamaze kuba, tumbira insinzi, tumbira ko byarangiye, tumbira kandi ko byamaze kuba bishya. Iki ni ikintu gishobora kugufasha cyane, kuko iyo myitozo igomba gukorwa mu bitekerezo byawe. Impamvu ikomeye ni nuko hari indi myitozo wakoze ubuzima bwawe bwose yo kwitegereza ibintu uko bitari, kureba ibintu uko bitari. Ubwo nivuga ibintu uko bitari ni bya bindi ubona ukakibona utya, ejo ukakibona ukundi, ejo ukakibona ukundi, nabisobanuye ko byaturutse byose mirebere mibi yavuye kuri Adamu na Eva. Ubwo bahwezwaga, amaso yabo yawezaga, bagatangira kubona ibintu nabi, bakabona ko bambaye ubusa, bagadira ubwoba, impinduka mbi iraza ku buzima bwabo itewe n'uko bareba nabi. Hana aratubwira rero dukwiye kureba nabi, dore byose byahindutse bishya, ntabwo twambaye ubusa, ntabwo dukwiye kwibona nk'abambaye ubusa nk'uko Adamu na Eva batangiye babituraga. Ubu dukwiye kubona ibindi, kuko ibyo turi kuvuga n'ibyo twarazwe n'umukiza wacu. Ntabwo tugifite umurage uva kwa Adamu, dufite umurage uva kwa Kristo. So ibyo yaturaze byose mu nibyo dukwiye kureba. Mbese uherereye he? Urugero uyu mwanya uri mu ijuru mu buryo bw'umwuka. Uherereye muri Kristo Yesu. Uherereye hejuru ya byose. Uherereye he? Ibi bintu ni ngombwa ko njyewe nawe twitoza kubibona, kuko niko byagenze, byarabaye. Ariko nubwo byabaye, ushobora kuba wibonera ibindi. Iki ni ikintu cyo kwitabwaho cyane, dore byose biba bihindutse bishya. Iri jambo ndagira ngo ribone umwanya, ribone espace, ribone aho ritura, ribone aho ryica. Dore byose biba bihindutse bishya. Urabona ko ibintu byose bishobora kuba byarahindutse bishya, ariko twebwe ntitwabibona gutyo, twebwe ntitwabyitegereza gutyo, twebwe ntitwabyakira gutyo, twebwe ntitwabyemera gutyo, twebwe ntitwabibona gutyo. Uri kubona, ni umuhamagara ariko duhamagara ngo mubibone gutyo, ko nabigize bishya mwe kuvuga ko atari bishya. Niba nabigize bishya mwe kubona ko atari bishya. Iyi ni ingorane igenda iba yagiye iba, ubona ko iby'Imana yakoraga asangaga abantu kubera gutinda, kutumva, barabihinyuraga cyangwa bakabireba ukundi. Uyu munsi hari benshi banahinyura kubaho kw'Imana kandi ari ibabeshejeho. Ariko dore, humuka amaso yawe urebe ko byose byabaye bishya. Iki kikubere igitsikamutima, kikubere ubuzima, kiguturemo, kikwicaremo, kikuruhure, kuko niko kuri. Byose byabaye bishya. Ndagira ngo uko aba ariko kuri wizirikaho kandi ugumeho aho honyine, uzabukize byinshi, uzaburuhutse byinshi, uzabuvuye mu mwijima mwinshi, uwo benshi bakigenderamo kubera kutamenya. Shalom, shalom. Did you?